nta kindi cyamana urubwiza bw'Imana usibye kwiramya no kwihimbaza. Muranyemera rero twakire umushitsi wacu twari dutegereje kugira ngo aze abane natwe twongere turamye Imana twongere duhimbaza Imana. Reka twakire Nkomezi Prosper kuri stage kugira ngo atugezeho message y'Imana. Duhaguruke twegereze umugaragu w'isumba byose, umugaragu w'Imana ihagurukije kugira ngo akore umurimo w'Imana neza cyane. Twegereza Prosper kuri stage. Karibu sana. Yeah.
Singing, singing, singing,
Tu zagera
mijoro kibacu mijoro azabindi shimo numunezero Ahoza, di Jose, Kumbahanga yose, Kumbahanga yomu watakuzi,
Zabukiyoneza, Zabukiyoneza, Zabukiyoneza,
iyo neza iriho Vive, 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 vive
bimena mukomere musikame imana yacu irakomeye mukomere musikame imana yacu irakomeye mukomere musikame imana yacu irakomeye Hallelujah. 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 Imana yarabikoze. Hallelujah. Hari giye abantu bagira ngo abavandimwe bafite bakomeye hari cyo bamarira. Hari aba bagira ariko ntibagira cyo babafasha. Ariko ngo tuzane imitwaro yose tuyiharire Imana yacu. Hallelujah. Za gusoma ijambo muri Bibiliya rivuga ngo ntitukiganyire twibaza ibyejo. Hallelujah. Ibyejo bimenye Imana. Imigambi yacu yose nidushiramo kwizera tuzayigeraho. Hallelujah. Hallelujah. Zani imitwaro yawe uyimuhari. Ngwino, ngwino, ngwino. Yeah.
comienza a mejorar. Come on, shake it,
aleluya, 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 aleluya. Ndashima Imana ko iri mu ruhande rwanjye. Mbura ibyumweru bitatu kugira ngo iyi konseri ibe. Nakoze aksida. Nakoze aksida. Ngira ubwoba nibaje ibintu byinshi cyane ariko nibuka ayo magambo avuga ngo ndi mu ruhande rwawe ntacu uzaba urarinzwe. Haleluya. Abafite ibipango hari igihe bashiraho imbwa ngo zibarindire umutekano, hari abafite abasekirite, ariko hejuru y'ibyo ngibyo hari Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu uzaba. Reka noneho tubiririmbane ntacu uzaba. Wabwira umuntu ukamufata ku rutugu ukamubwira ngo ntacu uzaba. Ntacu uzabayo. Ntacu uzaba. Mubwire shira ubwoba. Subiza umutima mu gitereko. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe. Urarinzwe. Shira ubwoba. Ntacu uzaba. Ndagukunda. Mubwire cyane ntacu uzabayo. Nzakurinda amajana maza. Urarinzwe. Shira ubwoba. Mu bihe bikomeye. Komera, komera ushikame, witinya mwana wanjye, ntacu uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Mu bihe bikomeye, ndi mu ruhande rwawe, ntacu uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Mu bihe bikomeye, ndi mu ruhande rwawe. Mubwire ngo ntacu uzaba urarinzwe. Ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Shira ubwoba. Subiza umutima mu nda. Ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Mu nzira zawe zose uzanyuramo. Ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Oh, urarinzwe. Wasuze umuntu muri kumwe ukamubwira ngo ntacu uzaba, Imana irakurinze. Ndi kumwe nawe urarinzwe. Ndagukunda. Ndi kumwe nawe urarinzwe. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe. Ntacu uzabayo. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe urarinzwe. Shira ubwoba. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe. Ndagukunda yo. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe urarinzwe. Urarinzwe. Ntacu uzaba. Ndi kumwe nawe urarinzwe. Thank you.
irasira hitaruye aho rirengera ukwa izuba irasira hitaruye aho rirengera uko niko yajyanye ibicumuro byacu kure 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 uko niko yajyanye ibicumuro byacu kure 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 ukw'ijuru gitaruye isi niko imbabazi atugirira zingana niko imbabazi atugirira zingana ukw'ise w'abana abagirira ibambe niko Uwiteka rigirira abamwubaha niko Uwiteka rigirira abamwubaha mutima wanjye mutima wanjye himbaza Uwiteka narindimo byose muhimbaza izina rye imbabazi ze ni nyinshi ntizirondoreka mutima wanjye imanzi iteka nariba ndindi byiza yagukoreye imbabazi ze ni nyinshi ntizirondoreka mutima wanjye imanzi iteka narindimo byose muhimbaza izina rye ibuka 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 we mutima wanjye imbaza imbaza Uwiteka ibi byiza byagukoreye haleluya ndakwihaye wese ushobose gukiranuka gukorere unoze inzira yo gukora ibikwiye gukorere ndakwihaye wese ushoboze gukiranuka gukorere unoze inzira yo gukora ibikwiye gukorere twarabohowe Arubaza tugifite Arubaza tugifite Nibuze tumusange Nibuze tumusange Twarabohowe Twarabohowe Arubaza tugifite Arubaza tugifite Nibuze tumusange Nibuze tumusange Twarabohowe Twarabohowe Arubaza tugifite Haleluya. Haleluya. Ndimo gutegura iyi konseri. Nasomye Zaburi 103. Sangamo aya magambo turi kuririmba avuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka. Mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye. Haleluya. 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 Zagusoma ku murongo hepfo 11 havuga ngo nkuko ijuru gitaruye isi. Niko imbabazi z'Imana tugirira singa. Haleluya. Dukora amakosa, dukora ibyaha, ariko kubera ko Imana ari we papa akatubabarira. Niyo mpamvu yajanye ibicumuro byacu kure. Nk'ukw'ijuru gitaruye isi, niko imbabazi atugirira singana.
Mama wa Efeso gatatu makumyabiri harambwira ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira nkuko imbaraga zayo ziri zidukorera. Haleluya. Imana ibasha gukora niyo yabazanye hano. Haleluya. Imana ibasha gukora niyo imbeshejeho, niyo nawe kubeshejeho. Sinzi ubuzima ubayemo. Hari igihe Imana igusezeranya ukagira ngo yaribagiwe. Umuntu aragusezeranya akavuga ngo nzaguha iki kintu ntagikore. Papa wawe ukubyara arashobora kugusezeranya ibintu ntabikore kubw'impamvu z'ubushobozi. Haleluya, haleluya. Abanezerewe, haleluya. Imiryango irashobora kuba ntacyo yagufashije kugeraho, ariko Imana niyisezeranya ikanasohoza. Haleluya. Imana niyimenya ibidukwiriye mu gihe nyacyo. Hari igihe tugira ngo dukeneye umwenda Imana ibona atari we dushaka. Haleluya. Hari igihe dushobora gusaba inzu Imana ibona ko atari yo dushaka, atari idukwiriye. Mu gihe gikwiriye ikazana ya nzu, ariko yabanje kuguha igikwiriye muri cya gihe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imenye ibidukwiriye mu gihe nyacyo. Katuririmbane iyo ndirimbo. Y
ibyo yavuze irabikoze yambwiye ko nacyo nzaba turi kumwe nayo nawe imisozi yakurwaye ima Yakuza
yonyine yonyine mana yo kwizerwa niyo yonyine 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 mana yo kwizerwa niyo niyo yo cyo kugira ngo yibutse amasezerano Imana ibasha gukora niyo niyo izere Imana ashoboye gukora Imana ibasha gukora ibirenze ibyo dusaba yo kwize yambwiye yambwiye yeko nacyo ibasha gukora ibirutsha ibyo twibwira ibyo dutekereza sumuntu wibeshe iyivuze biraba ntacyo yavuze ubwihere sumuntu wibeshe yivuze biraba nacyo yavuze ubwihere niyo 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 yonyine mana yo kwizerwa niyo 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 yo kwizerwa Haleluya Ibintu byo twahoze byo tuvuga ari gihe ibintu tuza ari bisanzwe ariko ibi bibisanzwe This is the kind of a worship that we need. This is the kind of worship that we need to give to our Lord. It's a shame. Prosper. What surely can we give this guy? It's fine. I'm sorry to make you stand. I'm sorry, guys. I'm very sorry to make you stand. But it is good to give the best to whom the best is due. Umuntu naba kwiye ibyiza tujye tubimuha. This guy has given us the best. Mureke tumugiriraho gutyo ntago byoroshye just prosper. You deserve every blessing. You are not only talented, you are gifted, you are anointed, this is not just a talent, but this guy carries a heavy anointing on his head. Amen. It is so heavy. Amen.
he is called. He has a heavy calling on his life, a great anointing on his life, and let me tell you, prosper. The world will know that you exist. Impamvu muhagare muhugumishije hano mu muco wacu muco wa kinyarwanda kera iyo umuntu yagukoragaho kugira ngo umugaragarize ko umukunda hari ikintu wagombaga kumuha. This guy has moved my heart. Yeah, he has moved my heart. Ntago ndagira neza ubushobozi nubwo buri hafi bwo gutanga imodoka mbanyiguhaye cyangwa ngo nguhinze mbanyiguhaye. But I'm going to give you what I can. Nanubwo mfite inka ariko nshoboye kuyigura. At least ntago ntuzi inka pe ndumurokora ukijijwe ntago ntuzi inka ariko mfite ubushobozi bwo kugura inka nibura. Sinzi ko ufite aho kuyishyira simbizi, you know, ariko nguhaye inka. Amen. Amen. Nguhaye inka igura 300,000. I'll give it to you. Nituva hano, I'll give it to you. Uzabikoresha icyo ushaka cyangwa uzabigura inka. Birakureba. Ariko nuyakoresha icyo ushaka ujye icyo kintu ujye ucyita inka ya Tom yaguhaye. Amen. Hano hari imbaraga z'Imana zidasanzwe. Nza kuza hano naje hano nsize umwana wanjye mu bitaro Faisal w'uruhinja amezi 10. Satani arangerageza bikomeye cyane ko Prosper yaransabye kugira ngo muyoborere iki gitaramo. Satani arantera bikomeye guhera nijoro umwana wanjye araremba. Ndavuga igitaramo cya Prosper kigiye gupfa ntakigaragayemo. Musiga ku bitaro na mama we ndavuga reka ngende nkiyobore ngaruke ndaza. Mukanya hari imbaraga hano zikomeye mbwira Imana ngo izi imbaraga ziri aha ngaha zimanuka zisanga umwana wanjye haryamye. Prosper. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Mureke tumukomere amashyi agenda nta kindi. God bless you. God bless you. Ndumva bigize neza cyane. Ndizera ko nangeriweze kumpindi nka twese tugafatikanya. Ntago ushobora kugabira umugabo umuhagararanye n'undi undi musige. Ariko rero reka nanjye ntegereze umwanya wanjye ninda pastor arayimpa cyangwa abandi uza gukorwa wese ngo tugire neza. Mutwemere turinjira mu ndi mwanya mwiza.